twaji aperi football club yamanuye bus bishop duterekereho mugihe abandi bahugiye muri ibyo irimo bikorwa ibyo none se irasinzira se twavuze abakinyaguzi none iguze bisi nubona yanditseho minadefu uzaza nkubita ikigo urayoboka bisi yageze i Kigali mu mezi abiri abi i Kigali yapakiwe iri mu bwato songa logistics ibirimo irimo ubwo APR igiye kwiyongera kuri Kiyovu mu makipe afite imodoka zayo mu Rwanda ni ikipe imwe ifoto quarterbus kajya gutega bugenzi mu Rwanda ni ikipe imwe ifite imodoka yayo ariko umuntu agira ibi bakora n'ibyiza aka kantu k'iyi modoka yuve ntari yakuze ariko yari yashimuse barekura ariko niyo turi kuyazanye mu buyobozi niwe wikoze wajya kuyandikishaho ntabwo wibuka tuvuga dutse oya ntatumanitse ahita yiruka ajya kubyandikishaho Kiyovu ni bisi nuvo moderi igezweho nuvo moderi nziza cyane nziza bishop watoba ari ugashyiraho bisi ntagarumbu uyu musore imbabazi arayishyiraho bisi kipe APR niyo ya mbere yatunze bisi mu karere henshi amafaranga yayishyizeho yazanye bisi iyi iraza ryari oya fosite banza umbwire bisi wabonye mu makipe iyi ngiyi ndabona imeze nk'iya Real Madrid niyo nanjye wenda utanshinja gukabya ariko iyi bisi ni nziza pe kuba dukurikiye abari kuyibona iraza mu mezi abiri i Kigali ntiyaba yaratumijweho na Minadefu ntuse n'idushingwa pe dushema muyobozi niba ari we wayitumije bavuze ko bashaka bisi ya APR uko ibi wa mugani kandi APR ubizi ko wajya wishinja kugenda ugatiriza Minadef zanditseho RDF iyi ni bisi ya APR nyayo ya APR yose ibirango guhera kuri zeru aya ni nziza cyane nziza cyane wayibonye mo imbere aho ni indani hayo wasanga se ese ni za Real Madrid icyo mvuga iyi bisi ni nziza turabidushime wasanga ari ubuyobozi buzajyaho bwayitumije oya abariho bose bazasiga basubwiye igikorwa nk'iki twaje abadukurikiye umugani wa Joseph mujye kuri cano ubanze murebe iki gikoko APR igiye kuzana ari amakuru ya mutangazaji noneho ndakubwiye ko njyewe mvugana n'abari imbere ntabwo mvugana n'abarahari iyi ni bisi nshya bayitumije se ko mbona yanditseho Mercedes Benz nyine ni ku ruganda rwa Mercedes oya ni nziza cyane ntabwo bya bindi byo kuvuga ngo Hyundai ngo cyangwa ibiki oya baravuze ati turashaka kugarura bisi nk'iya kera yatangaga umuturage niba bikozwe na chairman tubimushimira arashaka bisi ubushe twa sekise ariko niba hari n'ibyo adakora byiza nabyo ntitubimushimira yarabanje oya icyo ofisi ya pena wowe iyo wageze ubona ko ari ofisi y'ikipe ofisi itarimo abantu bariyo bakeya bariyo ariko bariyo juje neza ariyo tuyeruka yakira sarubongo ntabwo bangu ni akadi oya ntabwo urajyayo ujya muhamagara kugira ngo ngerebe umuhuriye ofisi itarimo umunyamahanga ibikombe ntabwo umunyamafoto yigira abakozi ibikombe ofisi ni iki tuni ntabwo wicara yose uzajya umuhitira ofisi ni iki uzahamagara umuvugizi wa APR ko utamusanga kuri ofisi aya mutangaza ibyo bya ofisi byore ibyo tubwiye by'imodoka ni sawa ariko rero iyi modoka nunatubwire ibyo rero nidaza kubaza si ya Minadef none se Minadef igura APR ya makipe ni ishinzwe amafaranga ya APR uko rero ni Minadef oya wasanga ngo ni bisi ya APR wasanga ari igitekerezo kimaze igihe nyine ubwo rero ni wowe ushaka kubyumva ngiye ndakubwira ko APR imanuye bisi ariko icyo tureba ikiriho iyi bisi ya APR ni nziza cyane ikiriho uwayizanye uwo ari we wese wayitumijeho uwo ari we wese none se amafaranga nayo nuko ije muzi ni amafaranga ya Binadi none se rero uravuga ngo ibiki ubwo rero ariko yasanye igitekerezo kuvuga ngo tumanuye bisi ya APR igaragaza ibikorwa bya APR si byo kubera icyo polisi utaravuga ngo kubita amanuye bisi yayo icyo mvuga nihagera tuzareba oya ntiwasetse cyangwa uvuga ngo hari ibyo ubuntu bari batatse biranga uko izakoreshwa nibyo bizadetermina izaba ari nk'uko ya yindi ya kera yabaga ari ya APR ubundi ubizi hari wese ujyana mu yindi mihango reka reka nta yindi mihango yajyagamo ya yindi ya kera yari ya APR gusa ahubwo ubu ngubu isigaye ikorerwamo ubukwe
Oya baregurishije bahiteje cyamunara isigaye ifite plaque za private. Eh. Yagiye muri yari yacaje. Yo the ben ya yakoresheje muri bwa bwo. Ibikoresho bishaje leta ishira ku isoko. Sibyo kugura ibishye. Rero noneho. Ikindi noneho. Ikindi gifare cy'umuntu. Nuyibona yanditse Minadef. Aho uzaze mutangaza RDF. Uzaze mutangaza nshinje ngo ivora tubeshe bisi na gari ya. Azabanditseho APR. APR. FC. FC. Kuri plaque wenda ya kubisorera byahenda nago bazabishiro ko gwiki bazashiro plaque zisanzwe jana ya nanye nago mbashiki ko plaque irahenda urwa numukire yanditse iki oya umuso wabonye kugura ibisi amamiliyoni oya ayo kwandika aperi nago gemba shiki nyine se yabura oya bazandikeho Minadef cyangwa ibindi nge nago mbishiki niba andiko ro Minadef yizabiri ya gusa no gukoza shiro private nkuko diri agenda modoka ya peri urumva nkuko umutoza wundi azya mu modoka ya peri none se muta ni igitekerezo cy'ubuyobozi n'ubuyobozi bwayitumije ni Minadef yayitumije oya gasabye bisi yabo yari yatagiye kujya gukora logistique ngo ducene bisi ijya mu ntara reka dushime ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu yes bufashe icyemezo cyo gushakira imodoka ikipe ya APR FC nyine n'ubumva n'ubyumva kuruta ibyo gushyira imbaraga mu by'abanyamakuru mu bisi none uvuga bati ikipe cyane nyamara mutangazaje iki gitekerezaho ibyo ni byari mushaka mwagiye mushinja ngo nagira bisi yayo ya izaba yanditseho APR FC ibirango izaza nka nyuma y'igihe kingana gute zenguye amezi abiri yaba yari Kigali kubihakana ngabe nguko rero ni APR satanu zirageze reka dutumike cyangwa se twamamaze turaza mukanya runini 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 rumurika cyane mukanye turaruseseka muri Rayon Sports ibyaho nayo byayogayoze amabumi umutoza ariko yatangaje wateruye ugira uti ni mukera gati aha narwo turaje rwose twinjiremo ibyo byari bya APR twizere ko bijya ku murongo wenda ejo cyangwa se kuwa mbere tuzaba dufite indi mvugo bijyanye nyine ni byemezo by'ubuyobozi bukuru uzaba wishyiraho ko twabivuze guhera ku wa mbere byarabaye oya birategerejwe kandi gutegerezwa kwawe jo usanga uhushije ikimenyetso n'umusha ikimenyetso kiri ushyira hano amafaranga n'uhusha yashyire muri gorilla gate ntabwo urihana oya rwose gorilla gate bategutiruka aho cyangwa uzagumaho ariko niba generali Mubaraka Muganga yari chairman w'ikipe ya APR hagira ibitagenda neza tukanenga urambwira ko noneho niba kuki ushaka kuvuga ko Colonel Richard Karasira ariwe abantu banaze y'imijugujugu kurusha uko twayinaze yo generali Mubaraka Muganga akiri umuyobozi w'ikipe ya APR ko naho abantu bayinagagayo urebuke yasezererwaga ariko urumva cyangwa yavugaga ngo tuzagira mu matsinda ntibayageremo ntitwahitaga twataka tugakora contre attaque ikomeye tuti yasesengurwaga hari ubushobozi agifite mu gisirikare ni igihugu kimushimira n'uri si nagihari urabona umusezeri nyine turi kuvuga ibyabaye mutangazagenda icyo nshaka kuvuga nuko nta kidasanzwe cy'umuyobozi wari wese yasesenguwe cyasesenguwe kuri iyi ngoma ya Rishari ya Colonel Rishari Karasira impamvu yatatse njyewe ubundi muri rusange mvuga ko ari we wiyatatse kuko yiyatatse azana abantu nk'uko namutangazaga ariko abasamani n'ababazanye azana abantu bashobora kumena amabanga ku buryo bworoshye abandi barabazanye n'undi niba baranabazanye numva ni mvuga amazina ngahubwa amazina uretse Faustin niba baranabazanye ariko bo nibuze bashoboraga kuba ari ababika amabanga cyangwa se bose baramenye bashobora kuba batinya no gupfa ahubwo bari bafite umuntu utaramenaga amabanga ubu ngubu yamena uburemera ko APR iri hanze nyine biraterwa n'abayibayemo ibisambo tutemeraga yizabayeho twebwe rero ibyo ntitubireba nyine wowe urabireba mutareba ariko nk'inkange wayibayemo ariko yibayemo kera tureba abayo iri ku gasozi oya oya ntabwo ari ubwa mbere ibaye ku gasozi gutya kubwa kamarade kamarade yakumiraga hari uwihengekaga ngo avuge ngo chairman runaka ntabwo nawavugaga se ngo ndakwirukana kuri radio banze umwanya uracyabibona bihari ariko se genza makeye
hari chairman w'ikipe wigeze yo burapere hanyuma abantu bakihandagaza bakavuga ngo anwera hanahana wenya barabaye kamarade se yavuye atutswe biki kamarade se yari chairman ariko nyine wagaragaraga uyu nguri chairman n'undi muntu wagaragara bashaka gutuka niwe batuka ariko ni ugaragara nubango yagira secrétaire cyangwa nawe abahurwaho oya ni ugaragara n'ese ronda appel ifite undi muyobozi appel si wowe muyobozi uzi uzwi ugaragara ese mutangaza oya mbira oya mutangaza nyine chairman wa appel baramwe expose buryo mutangaza reti musama kweri n'ese yafite kamarade Alex Kagame bigeze bavuga bari bafite umunyamwanga wakoraga kamarade ni wagaragaraga niwe tumira mu press conference akavuga oya icyo tukubwira ariko abandi uyu nguye yasigaye twamvuje musi usigaye kuri komite wenyine uzatakwa oya buretse akiri kumwe na Regis akiri vice chairman oya Regis yaragaragara ko nubundi hagarukwagaho wiyeze wane interview Regis niyo mpamvu nanjye nakubwira nyine niwe niyo mpamvu nanjye nakubwira niwe garagaye niwe expose nawe avuze ati mujye mutunga amacumu muyatuge giye kuri njye ugaragara niyo mpamvu nawe niyo mpamvu nanjye nakubwira twamukanguriye kuzana siwo niwe ronda twice amategeko twavuze twavuze amategeko wimvugiramo uze kuvuga mu mwanya wawe niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti niwe wiye expose icyambere yarabanje azana abantu azahora ahura nabo kandi mu bintu bitagaragara neza imbere ya rubanda nkabande abo bakorana bose nyine niwe chairman ariko icyambere umuntu umwe ntoki ngiye ugaragara uretse ngiye yose kubizi niba uvuga uti wenda nzanye abantu tuzahurira ahantu runaka abahe muri ibyo banandi ubavuga reka ujye ubavuga namaze wowe kandi ubaze mbaze mbajyana abantu tuzahurira ahantu runaka abahe se bahurira tugahora turi wese wemera ko umuntu yajya kurya inkoko imbere y'abari abana baba bayishoro none se nyine umvaye kandi nawe uri kongera ukinyuramo biteze nawe ahubwo urabyemera wowe ntabwo ubyaho nishoka ntabwo wari ari urumva rero ni ikibazo n'abantu ari ibintu bishobora guhimbwa hari ibintu ushobora gusebya umuntu ariko mutangaza ibyo kurira ku myitozo bije vuba kandi byarabaye ntabwo bishoboka n'ibyo yezu wafote ni ukuri kw'imana mu ijuru mbikurahirire aperi oya ndakurahira manike n'amaboko wirahira nabyo mpamvu nakubwiye nti abantu baje muri aperi bafite aho bakunda guhurira wenda sinsapotinge abavuga ibyo mutangaza inshuro imwe twagiye ariko nuvica ahari ntihari ibiryo n'ibyayi oya ariko bari bateguye umunsi wo kuba batumye abantu b'amakuru bavuze ati ngo birahabo noneho birahora gutese oya noya fote kuva guhimba ibintu mutangaze Leonidas arakubwira ikintu uyu munsi ni bwa peri ibyayo bisohoka cyane oya gusohoka reka tuve mu nanjye nayibwiye ko wumva ngo bitandukanye n'abanyamakuru reka tuve mu myitozo tujye ku runywero niba ahorana n'abo bantu bari aho ngaho wagize ngo rubanda ruza aho ngaho nirubona ikintu runaka niruzacyuririraho rugahesha isura cyangwa se rugatera ya mijugujugu bikagaragara neza ugushakaho mu cyuho urumva ugushaka mu cyuho wese agutugira ari burakimwe araribona umutangaza hari igihe uba wamuhaye icyuho hari igihe uba wakimuhaye niba umuntu avuga ngo azagutegera mu nzoga ukaba uzirimo oya kamarade ajya kuba muri aperi kamarade amaze gusobanura oya amateka y'umuntu ushaka gukoresha ibintu nyine nakubwiye ko azagutegera mu nzoga ndaguhera amateka aka kanya urazikunda ndaguhera amateka ntiwazivaho ndaguhera amateka usubize icyo kibazo ubimenye oya wabimenye gute mutangaza hari ahantu horoshyeho kugutegeka oya fote nta muntu oya umuntu wese umuntu ushaka ikibi umva ashobora n'inkweto wambara ni igicucu kugira ngo denise ubimenye oya ronda oya ugushaka ronda nawe ugushaka urabajije ngo wabimenye gute hari umuntu wigeze kuvuga ngo se arakubwira amategeko arareba urabibajije wowe kubwira umuntu ushaka gusebya nta muri cyo gusebya urabajije uti wabimenya gute njyewe tuvuga urugero nicara ahantu runaka ndahava ibyo ntabwo menye ko bimenye ko oya menye ko ubwa uriyakira umenye ko umwanzi wawe cyangwa umwanzi oya umwanzi ugira umucunge oya nashaka bivuge uretse gato mudahazi ariwe ashobora kunsanga nashaka bivuge none njyewe nahinduye amayeri nkajya ahandi ntabwo umwanzi atazansa oya uburyo umunyamayeri ushaka umwanzi wawe umutegera aho ushaka nk'umuyobozi w'iyo krebe ntibinakwiye ko ugaragara muri ibyo bintu
cyangwa se naho hantu iyo page tuyi horoheye abantu bazakubaje nago n'ubuyaka sawa mu bivuge nago nyonje kwivugaho sawa ese ko wahindu imvugo oya tuyireke kuko ngewe ndumva okay ari topic twajanga tuje kuganira nawe muzanye bya bintu by'ingingo zizanye nawe yo kuganira twari ku miyoborere oya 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 ingingo ni ingingo siyizanye twayiteguye utanaza twayiteguye keretse niba turi gukora gushora hakurya ariko ibyo turi kuvuga ibyo biri mu rugo ndumva jewe ndondasi niba unwera hangaha ujyana aha nkabanzi ko bazahamba niyo wagira ute nkabanzi ko bazahamba iyo ukundi ikintu cyawe uziko kitari manyanga atari amafuti ugihagararaho umuntu umugabo nuhagara amafuti sibyo oya Faustino oya nyine byemere ariko byemere umugabo nemere no gukora amafuti oya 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 umuntu umugabo no gukora amafuti no wirinda amakosa umugabo no wirinda amafuti ndondasi niba nacya ufite niba nacya ufite awice nacya ufite oya urengase oya mwana oya urete urete nawe banza ureke nange mwama oya oya yara ntarajya mwitangaza makuru reka twumve mutangazaje uretse gatura mutangaza uri kuvuga ngo iki ngenda kugira ngo iyo ziko ntanu wicaye ntamba koze ufite sibyo nta nicya wishinja sibyo ukomeza kubaho kubaho amagambo urereka kandi abagambo umugabo yihagaraho mu mafuti oya nino nzi niwe mugabo oya nonzi nzi numugani w'ikinyarwanda njye wuzehimbye buriya rero mutaje oya oya buretse buretse oya umugani banze uvuge ni wo njye wuhimbye buriya ngo nonzi ni umugani w'abafuti oya nonzi none oya nonzi mutaje oya buretse oya banza oya banza nonzi amafuti yawe nzi nyavuganga nyavuganga nk'umuntu wigisha urubyiruko oya ariko abantu babyumva inkingo turi kuganira ni imiyoborere yawe oya ntabwo nagari imiyoborere none mwazanye ingingo itari nani ngo oya birajyanye birimo gutete urazana ibiki navuze nti uko inzego zigenda zikurikirana niko ugenda ufata ibyemezo bitandukanye bijyanye n'urwego wagiye none se rundi reka duhere urugero buretse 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 oya oya ingero zawe ni umwanya mwiza nizike zawe oya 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 nizika sa nitondera ntabwo oya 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 nizika nizinjira mu buzima bw'abantu kandi bavuze ko ni ndashaka ni ndashaka ubuyobozi bwa bwa chaka ni haye mu rugero oya urugero wanzu ya ingero anu mwera urwego urwava urwava utangazaje oya oya nabireke nabireke ni nk'ibyo byose oya muri ibi soka z'inzo muri bibiri ngewe rero ndasi ntaraza mu itangaza makuru cyangwa se ntaragera ku rwego ndiho yego nashoboraga kujya mu gakaba ariko muri karitsiye n'urugero harimo rwose n'abacuruza no mu makara byose n'imiki n'iki n'iki nkaba nawe yego uko imyaka yagiye yicuma nkajya kwiga muri kaminuza ubwo nabwo ndacyara aho ngaho hari ibyo nagendaga mpindura hari ibyo usiga hari ibyo nagendaga mpindura mvamo cyane rwose maze kugera kuri mikoro hari ibyo nagendaga mpindura mvamo ubu bangiriye icyizere bakangira umuyobozi w'iradiyo hari ibyo ntahindura cyane hari nabo ntakongera no kwicarana nabo ibyo nabyo ni ibintu byikora byizana niyo n'izo nshuti zawe zabirakariramo ngo tuzakubuze ariko kubera inshingano na pozisiyo urimo nazi kandi akanyenyeri zikanyweraho iyo ziri najya kuzihusha nazo ubushuti ntibubujijwe ariko mutangazanye umuyobozi w'ikipe wikururanye nabo banyamakuru wicaye aho adakwiye kwicara ibyo bigomba kukuzaho niwe mubonerana niwe mubonerana niwe mubonerana hari abandi basangiye naho byasazi abayobozi b'ikipe nawe ntawe umuyobozi w'ikipe wakoze ibyo wese ariko se muzi inshingano bamuha ikipe muzi inshingano bamuhaye inshingano bamuhaye ni ukwisanisha n'abaturage ikipe ni iy'abaturage bamuhaye inshingano zo gusohora zo gutuma amabanga ya peresi amabanga ya peresi yasohotse kubera we cyangwa namwebwe mukunda kubamwegereye oya nyine abo ngabo nyine birukane bari buvuga rubure kavuga we utangaza uradefanda cyane oya gutefanda gute se wowe wisubiriye mukavuga haje mapere bayitera umwaka oya awiye haje mabagiye batera umwaka abo bose barimo kandi warabivuze no abo simbemera arabo nemera nanjye none se bumva nyine atari abo bagize nyine oya nawe yagabaza uburyo babazanye waje nyine uzamuhamagara mubaze se abantu bazanye bate nasabwo shuka mutangaza gero cyo kwamaga so ubwo mutangaza cyo twavugaga nicyo kimiyoborere ya peri ariko jewe mbibo mu ikipe bamusabye mu cyerekezo nyirigihugu biragoye wamwa ikipe biragoye ko hanyuma rero ubundi buhanuzi butaha nubwo gutegereza bwo kumenya ngo oya ibyo byo buhanuzi bwawe azakomeza kuyiyobora byabaho cyane ibiho bazashyiraho undi oya byabaho n'ibiho ubuhanuzi wuje ashaka ubuhanuzi na twese nakubwiye ko imbere ibi bije
noneho kandi igihe bije byatotera Ferwafa mutangaza ari mu murongo mwiza mwiza cyane cyawara yari yeto nyarya sanyarya cyangwa tuzayarya tu none se giye nakubiye ko na komite agira sije naburi neze karami nta muyobozi afite nta ufite nta buyobozi afite abantu uzana abantu barimo batubwiye ngo afite umuriro oya kadafini komisiyo ntabwo ari umuyobozi uri muri komite uretse wambwiye ngo abangajwe nabaye so wambaje ndabwira ntabwo arashirwaho ubuyobozi bwite bihaye umurimo oya oya ni wowe se komisiyo ariko komisiyo na komite ya APR njenzu ya mikore ya APR nkuru ari igura abakinnyi kuko ari igihe njya mbona mumushinja kandi si ugura bwa nyuma finishing ifite abajenari batanu bicara ku meza akaba ati uyu mukinnyi turamwemeje ariko niwe watanze raporo oya ntago ari ndakurahira Leonidas APR ifite komisiyo ishinzwe kugura harimo oya harimo komisiyo ishinzwe kugura harimo n'abanyamakuru iyo komisiyo sinyihakana ariko uko byagenda kose mbere yuko bigera kuri iriya komite nkuru wavugaga ntabwo chairman byabura kumunyuraho nyine nawe n'umwe bicara muri abo bantu batanu sibyo ariko ntago afata icyemezo kuko urabizi igisirikare yaba ari perezida w'ikipe igisirikare igisirikare cyiza atwegendere ibyo bintu bavugaga ngo ramine ba ngo agiye kuza ngo na chairman ntabyo azi uranjinze ibibazo ariko jewe nakubwiye ko APR ifite abagura tunarebe ese hari icyo bya perfect iyo nayo ni indi ngingo ishamikiye arahari biramutse bibaye ko anaramutse abaye retired niba mugumije nk'umuyobozi azahembwa nk'umukozi uhemberwa APR kuko niyo azaba ashinzwe azaba se CEO none se azaba ashinzwe iki azaba kandi kazi ko kujya kuyobora mu gikari none se ahemberwa ubwa APR arabuhemberwa ubujya ni umukozi wa gisirikare nuko rero none aho rero nicyo cyo kwibaza ngewe nanone ariko turayisoze ubuyobozi buramutse buhindutse hari icyo byakwafekta ku musaruro w'ikipe icyo nacyo tukirebe nta na kimwe njye mpamya ko hari ibyahinduka nta na kimwe hari ibyahinduka umusaruro wakwiyongera se cyangwa wagabanya uzanarenga ariko si we gusa keretse ahindutse na sisiteme nyine ibyo by'imigurire nabyo bigahinduka oya bizana ko byagenda kose ubwo bizahinduka nibyo na peri abo banyamakuru bagaruka nabo bakagenda APR nka institution igomba kugira kwibaho APR mutangaza APR si ikipe yo kugira abanyamakuru ikoresha tubivuge n'umuntu uzanyazo icyo kintu na Rayon Sports twabivuze n'ayo makipe yose nta kipe igomba kugira abanyamakuru ndi APR wowe urashaka iki wamutangazagira njyewe nzamvuge nyuma ya misi wowe nzamvuge njye nta kibazo mvuga njyewe ndi APR nta munyamakuru n'umwe najyana mu misiri uturutse ahandi hantu runaka keretse Mutoni Krehere ubihemberwa undi wayo ni uwihanganye Haridi nawe ubihemberwa wenda nkagirana amasezerano n'indi radio niba ari y'igihugu ntumbaze iburi bunyuzeho abandi mukitegera ibitangazamakuru byanyu bikabategera keze izi nitegeye ubushize ntabwo radio yantwaye sizaba ndiyo Kadafi ubu urayiteguye azaba kuzinawe yes nibyo rero muri APR twari turi kugaruka ku buyobozi bwayo APR burya impamvu tunayivugaho ni ikipe ifite influence nini mu mupira w'amaguru iyo abantu bahiga umuntu hari uwo bagamije nawe urugero rwawe barwumvikana sawa